nakubwiye ngo n'ubuntu bw'Imana parce qu'il n'y a pas longtemps mvuye mu gitanda ntaragendaga igihe kinini kanserize wivuze ubuzima ukavuga ngo ubuzima ngo bwaje nabajije 2015 bankorera opération ya kanseri iri mu mara iterisi bihimba bimwe bivamo ariko ndahumeka Jesus urabyumva 2019 ni retrouva ndaye wa muntu opération yabaye 2018 bamaze kumenya ko nyifite byamenyekanye 2018 le début en janvier yarenze neza ebana kanseri igiye kuba pio ariko bahitaba barihuta banshakira aba docteur babiri kugira wa gastrologue nuwa gynécologue barankurikirana bapanga umunsi wa operation bananigwa guhuza biratindaho gato ariko ma date ya le 23 novembre 2018 naho rero navuga ngo imana nkore ibikomeye operation amaze amasaha 12 kubuhamya bwanjye bwumvwa na benshi. Yes. Parce que ndabizi ko buzakomeza benshi surtout abapfakazi, abarongo wari abajene, abahuye n'ibigeragezo hagati, abahuye n'abagome byose nahuye nabyo mu buzima. Imana iguhe umugisha. Harya abatazi uwo turi kuvugana hari abantu bakonye ari ubwa mbere bakeneye kumenya ngo benshi banyita Mama Sandra. Mama Sandra. Muri Canada. Bose n'abazungu bose ni Kigali benshi banyita Mama Sandra n'ubundi kandi ibikorwa birakomeje kuko Imana irimo irasoringa mami wenda nagutindanye waje uje mu bukwe bwa mukoga wawe hari ibindi bikorwa mufite mu Rwanda mwari mujemo cyangwa uyu munsi kubwo bwapfuye mu leta mwigendera uri ubundi ngira ibikorwa kuva 2012 n'amfite iduka n'afite duka yitwa Kigali Mode Design ariko nza kugira ikibazo cya sante 2015 ntazi se kwa byatangiye 2014 nkababara munda ntazi noneho biragenda ngira stress nkajya nanuka ntazi se kwa ariko nza kugifunga ndababwira ngo ibintu nibabibike urumva ariko mbanze niyo kipe sante yanjye kuko byagendaga gute abakozi kubera kutabikurikirana cyane wundi naho raganza keshi ariko kubera sante biza kunanira urumva noneho niyo kipe kuri sante yanjye none kwa kundi abakozi ntagaragaraga cyane ugasanga bari kuri ugasanga iduka rirafunze paka midi abakiriya baza bakamubwira ngo turi imbere y'umuryango noneho hagira ku kwezi ngo ifo kwishura inzu bagarinda ko ryewe ndinda kohereza hondi urabyumva kandi aribo bariko baracuruza ibintu biraho urumva kandi bagasaba na salaire nafite nk'abakobwa bagera kuri batatu noneho bigeza kugera ahantu ndavuge se gute ibintu mubifite mu maboko yanyu akari wowe uko muracuruza nge simba kontrola cyane sibyo mukagira mukananirwa no kugira nayo kwishura inzu kandi mukarindira ko salaire ituruka hariya noneho icyo gihe urabona zira systeme z'amakamera ntizari bwa nyishano cyangwa ariya gusikana tusa ubwira ngo ushobora kubikora muri entreprise noneho abakacuza amafaranga bakayibikira gusa naje gukunda umwana umwe niwe wabimbwiye aza kurangiza amashuri nakunze ko atambeje buri hari abantu bavugisha ukuri yarampamagara ambwira ngo uri mu bantu ba mbere nkwiriye gushimira tamwe kubera iki ngo narangije amashure grace a toi muri aduka ryawe n'icyo gyatumye ndangiza amashure yanjye umva baragavuraga yambwije ukuri ambwiza ukuri parambwira ngo twaragavuraga bituma nirangiriza ishure rero uri mu bambere nashimira gusa amaze kubimbwira naramubwiye ngo ishu urakoze oya nambwiye nimba hari icyo byakumariye ukumva ko aricyo bikumara ukabonye diplome mani habwe icyo bari hayo sinabyo ni sibyo aho bishura nyine kuko sinamenya mwishuza gute ko harimo warabizi warabizi
ariko yarambiye ngo yize kubera iduka nyine niba ari kureba iki kiganiro kugira ngo abeho nete yishuri simbijyamo imyaka ibaye myinshi urabyumva ariko nge nda mubwiye imana ishimwe ko ari cyo bikumariye kuko no kuyugurura ni yari muri façon yo kugirira neza abantu nge nkunda gufasha urabyumva noneho n'umudamu nashizemo wundi wa gatatu n'umudamu twabyinanaga mundahemuka nza kumubona ari muri situation itameze neza imeze nabi pe nza kumuhamagara muhakazi kugira ngo ashobore kurira abana be ashobore kuba stable mu buzima nk'umugore uri wenyine urabyumva kuko nange nibuka ko nagiriwe amahirwe buri akira gihugu cy'a Canada cyambere umugisha kuko iyo ntajyayo sinako ndi umudamu uyu ndiwe yego kuko narongoye ndi muto nkubwa mu ishure nabuze ayo kwishirirwa iwacu bafite ubushobozi ibyo nyine nkubwira bya by'abagabo baza bagafatira nabana urabyumva niro turuva muri situation ndeba kureka ishure cyangwa gukura mu mwana mpitamo guha ubuzima umwana wanjye uwo guteye ndase ari kugufasha baze yarapfuye icyo gihe twarabanye yego icyo navuga we yahatirije kuvuga ngo nina yikuramo ngo arangirira nabe nyine mwarabanye mwaje kuba yego uko twabanye nabyo ni indi story ariko turabana ariko nabyo ntibyaba byiza inda ya mbere niyo natangiye kuba femme battue nkubitwa ku mwana wa mbere kandi uri muto wari mukuru gukubita umva n'ubuzima butoroshye ariko nicyo gituma rero subira inyuma umubyeyi wese yibana ufite abana andi ku mutima mba menya uko nagwanye n'ubuzima rero imana ifashije ngera muri kiriya gihugu nabayo nashaka kuba we imana impa umugisha pe naho nyuma naje kwangirizwa ariko sinibagiye abapfakazi nkanjye cyangwa imfubyi cyangwa undi wese atishoboye ndi umuntu nagiye ngirira neza abantu buri hari n'abantu bari ahantu henshi hatandukanye bafite amaduka grâce à moi grâce à moi babayeho grâce à moi ntago navuga ngo ni grâce à moi ariko ni imana yancishije kuri jyewe kugira ngo mbabere umugisha niyo mpamvu yakuriye numva rero muri ibyo byose ndyo kugira ngo kugira neza ntukana niyo bambabaje nkashaka guhagarika kugira neza nibuka ko ya neza ariyo yancishije muri bya bigeragezo byose bigatuma nkomeza kugira neza urabyumva nicyo rero gituma nkomeza kugira neza urabyumva gusa nsaba imana ngo igikomeza kunyagura ihe imirimo yanjye amahoro ihe umugisha kugira ngo nshobore kubera umugisha benshi iyo mirimo ukora se bitubwire tujye tuyizamo se basi jyewe ubundi ifite agence de placement muri Canada agence itwara abantu itanga akazi nabitangiye 2010 itanga akazi eh ubu niza muri Canada uzama akazi uzanshakira akazi eh nakagushakira pe kameramani wanje sha uza kamera nakagushakira humura kandi nabera umugisha benshi ubu hari ingo nyinshi zubatse zifite amazu zaguza amazu kubera ko nabahaye ubuzima baheraho bari integra bituma bageraho bari bakwiye kugera iyi agence se abantu barayigana hariya ubu nibyo nkubwiye ngo ngira ikibazo i Burundi byangije imirimo yanjye cyane cyane ariko cyane bya bindi byageze aho nanjye ngiye gutakaza ibintu byose mbireba ariko yamana nkubwira iyo ugira neza imana ntikwibagirwa ntago buri umuntu yakoze neza ntago agwa ngo agere hasi jamais ntibibaho imana yaraje ibana nanjye ariko nari ngiye kuba umusazi vraiment ntore ibyo banshakira ngo ntore amashyasi niyo nari ngiye kugira ubwo kukureba ubu ngubu urasa neza kabisa ni ubuntu bw'imana wambaye neza no ni ubuntu bw'imana nakubwiye ngo ni ubuntu bw'imana parce qu'il n'y a pas longtemps mvuye mu gitanda ntaragendaga igihe kinini kanserize wivuze ubuzima ukavuga ngo ubuzima ngo bwaje nabajije 2015 bankorera operation ya cancer iri mu mara iterisi bihimba bimwe bivamo ariko ndahumeka Jesus urabyumva 2019 ni retrouve mbaye wa muntu operation yabaye 2018 bamaze kumenya ko nyifite byamenyekanye 2018 le début
en janvier. Nous avons magnétique. Hari wacu bahita barabibona yarenze neza ebana kanseri igiye kuba pyo ariko bahita barihuta banshakira aba docteur babiri kugira wa gastrologue nuwa gynécologue barankurikirana bapanga umunsi wa operation bananirwa guhuza biratindaho gato ariko mama date ya le 23 novembre 2018 naho rero navuga ngo imana nkore ibikomeye operation amaze amasaha 12 abana bamperutse ninjira ascenseur umva baranzamura bagumye bicayaho paka 19h bazi ko byarangiye ko nawe amanuka ngo azabahe uko byagenze bambona rero sohotse bariruhura mama avanga twa tuzi ko wapfuye twabuze wabitubwiye rero kuva icyo gihe navuga ngo nubuntu imana yangiriye parce que nanje harabonagiriye neza ubanza ari handi imana yaraje ndi muri operation yibuka ibyiza nakoze kuko bajya babimbira ngo iyo dusenganye n'aba bakozi b'imana barambira ngo nanezereje umutima w'Imana nayo bewe natwe turi kubyumva buri munsi ndabibwirwa ngo nanezereje umutima w'Imana ngo hari ikintu wakoreye Imana ngo urakineza n'icyo gituma mu ngorane zose biri kumwe nawe kuko niyo operation n'abaganga barambiye ngo bageze hagati bari bazi ko birangiye urumva ariko Imana iransova n'ikintu cyabatangaje mu gitondo umva bahise banshira muri salle aho nari nafashe chambre privée ngira ngo nduhuke neza we wamenye ngo ni operation nini cyane bari bamaze kwimbwira ngumana n'umwana wanjye umuhungu niwe yaje abakobwa niwe twirirwanye bari bananiwe barataha ngira ngo bashobore kugira icyo bakora umuhungu ararara le matin kuko nibwo bwa mbere mu buzima bwanjye nari ngiye kwa muganga mu buzima bwanjye vuba nengiye kwa muganga ntabwo nabyihanganiye kuko nari njyanye mu gitanda batarankura musonde nibuka ko mfite abana papa tawuhari ibyo bituma mbango nsaba ko bankura musonde vuba ngwana no guhaguruka gutekereza abana bawe cyane ngwana no guhaguruka njya muri toilette kugira ngo mve kuri icyo gitanda kandi Imana yarabikoze ndahaguruka ndagenda ndongera ndagaruka ndaforsa mu kanya gato abametse barambe abaganga baraza docteur yinjiye asanga nicare ku ntebe maze kwipodora n'umuntu ukunda gusa neza kabisa noneho si shobora kwemera ko umuntu aza kundeba nsa nabi kabisa ndagwana ibaze ibikomere ndakaraba ndi blosa ndi podora ndicarira docteur yigiye arikanga ngo madame Sanda c'est toi ngo wicaye une opération twareye dukoze arande barumigwa arambwira ngo ngundimba ruko bimeze ngo reka tukwandikira imiti witahire ngo ariko ntugenda uwa gastrologue ataraza uwo n'umujinikologue twakomeje kugendana azubabare nari mfite none ndamubwira icyampaye courage nuko bwabo babare ntabwumva numva ububabare bw'ibisebe gusa ariko bwabo babare nari kubwumva ndi kumva ububabare just igisebe nicyo cyatumye ngira courage noneho ubwo arava ngo ke ngo noneho ngiye kubwira wa gastrologue nawe aza kurebere amenye nimba mara kuko bari bakasamara manini noneho we gynécologue bo bari bakuye ibihimba byose iteris bayikuyemo noneho ubwo arangije undi nawe araza nawe arikanga la même chose arambwira ngo Sandra ngo uricaye na operation twareye dukoze ngo none se eske ngo washoboye gusohora gaz ndambwa gaze nazisohoye wawe ariruhura parce que iyo bakasamara ifuko usohora gaze utayisohoye abaganga babura amahoro ndambwa wi nazisohoye kandi kundagenda tikunde zisohora ngo ke reka none twandikira imiti witahire niko byagenze na umunsi wa gatatu nari mu rugo kubera iki iri umugabo ukaba mbese uri umugabo ukaba umugore ntago utekereza
nabutese ufise kuko ubuzingo ninde ninde uri bugufashe ninde uri bwishuri byawe ariko harabagore bagukurikiye even abakobwa ninde bazi ko bazabaho hari abagabo babahaye no sinigeze mbaho mu rugo buzima nabaye ubuzima bwanjye bwose nzi ngo byose nige ntegezwe kwihagaciro genyine ntegezwe kwimenya abana nabanjye urumva nigiye nabanaga n'umugabo bana bibabwira abanzi nari wa mugore ubyuka mu rugo nkagenda nkabazi ngo ndi fondation y'urugo ntago ndindira kubaza umugabo ngo impa nagendaga muri vire nkahira urugo rwanjye nkaza nkamenya ko ibintu byanjye byose biteguye mu rugo rwanjye akora ibyo ashoboye gukora ariko nkabona ko ntasebye kuko ni jyewe fondatrice w'urugo sibyo ni jyewe ubuzima bwawe abana bawe rero muri ibyo byose umugabo yagiye gupfa iyo experience nyifite naho nari umwana ni naho rero ubuzima bwanjye butigeze buhungabana umugabo amaze gupfa umva ubuzima nari mbuzi kandi nkomeza kuba wa mudamu ndakora mfasha abana banjye barakura bariga bagira uburere kugeza n'ubu ubusa ibikorwa byawe muri Canada birakorwa nta kibazo ukiretse imwe yagize ikibazo kuko mvi Burundi nagiye kwicuga Burundi nahamaze nagiye PMA ni mu bintu byo gufasha nari mvuye Kenya Tanzania kandi ibyo byose nabikoze kubera iyo mahirwe Imana yampaye ukumva ko abantu uri bugiye gufasha cyane magurutse sinari nzi ko Satani yanka abantu bagira neza ariko basenzi barabimbwiye barambwiye ngo Satani arafushye kuri icyo gikorwa Imana yari guhaye gukora ngo ugiye guhura n'ikigeragezo ku buryo no gupfa uzarubona urupfu mu maso yawe na purize uzazibona mu maso yawe niko byagenze Burundi nagarukiraga ku muryango ariko bashaka kunsha muri purize kugira ngo banyicireyo batwara ibyo ibyanjye byo ufite ariko Imana ntiyabyemera kwa kundi ukora neza hari abantu nagiye ngirira neza ntazi umuntu akampamagara ngo kanaka afite ikibazo bakora mufasha ugasanga umwe mwohereje nk'igihumbi namuzi muri abo nibo bankijije ngeze Burundi abari bo bansova banyibiri banga ko hari avido rosheshi kiramika kandi ari ndu yisohoye uwo nagiriye neza uwo twakoranye turune mu murimo w'Imana ari ushatse kuguhindura yes nje tumuwumva ntagishaka kumva ikitwa umukozi w'Imana mu maso yanjye kuko yes. Nibo bangiriye nabi yego kandi ndu mubebe mu gakiza yego nabatijwe 2019 urumva mbatizwe 2019 mvuye muri icyo kigeragezo cya operation umva ko Imana impaye amahirwe ya kabiri ahantu ninjiye hambere mu rusengero niho natangiye gukorera imirimo ndayikora pe ariko ndageragezwa bya bindi numva nanze ikitwa umukozi w'Imana kuburyo n'ubu niyo umuntu ampamagaye umukozi w'Imana none ko ari abakozi b'Imana baguciye imbere bakomeye benshi se kandi benshi ariko nibo bambabaje none se ko nawe uri umukozi w'Imana ndi justement nibyo nkubwira kugira ngo umurimo nzawukore n'ubuntu bw'Imana kankubwire kubera ibyo bisebe naragiye ndakomereka ncika intege babyumva noneho ndebe ibiri ko birakogwa muri uwo murimo ndavuga se genzahera he abanduta ariwo nari nkwire kureberaho mbona ibyo bari gukora atari wa murimo natekerezaga nahise numva nshitse intege si ukubeshya kandi nari mfite na groupe abantu basengeraho nari nashize ariko byageze ahantu mbona ibintu bimbayeho n'ibikomeje kumbaho numva ubuzima bwanjye nige n'Imana yanjye nta wundi muntu nkwiriye kumviriza kuko bariya bose ntacyaza kumfasha nuvuga ntacyaza kumfasha kuko ngiye ubyange biko birangirika ndiko ndatakaza ibyo naruhiye panda 25 ans urabyumva ariko muri abo baza kumfasha nibo bafite uruhare ugenda banyangiriza plus kugira ngo watangiye no guhura n'icyo gihombo maze kubinjiramo ahubwo justement nicyo gituma nibwo nibyo bisebe mfite en fait narajya muri ibyo by'agakiza ngo mpure nabo bakozi b'Imana nari umudamu wikorera ubayeho neza ufite ubuzima nimba ikibazo cyihari nkamenye uko nkikora aho ninjiriye muri iyo mirimo
niho nahuye n'ibihombo no kwicwa birimo no kwangirizwa no gusebwa bya bindi numva ndavuga igisigaye ni jyewe n'Imana yanjye kuko sinumvaga nshaka gusubira stress zari zimaze kuba nyinshi hageze ahantu numva ko ngiye gusara si ukubesha ngiye gusara ariko nava ngo ni umuntu bw'Imana bwamfashije hazamo na sante ntazi niko kuva mu gitanda nabyo nza kumva ngo ni ibintu by'amaruzi force mbi cyane yes ariko nkomeza kwiringira Imana yanjye gusa senga senga cyanyine mu ntege zanjye nke nkasenga nkaririra Imana yanjye Imana iransova subira kubona subiye kuba vi yanjye iri kwirakomeza ngwana no kugira ngo natakaze ibintu ariko urumva iyo usova hano gasova hano ugera ahantu bikanga kumva n'umutwara rushe nkajya nirirwa nkananirwa no kuva mu gitanda kubera iki ndashaka gusova hano hakaba haje ibi ugasova ibi ibi ntibirangira urabyumva bigera ahantu ukaba fatigue kandi wahindukira inyuma wakivuga ko ari abantu benshi wagiriye neza kandi bazi ko uri muri iyo situation urabyumva ahubwo babarindire kugwa burundu na umuntu yava ngo tukorere iki uyu mudamu ko yatugiriye neza ibyo bikambabaza plus urumva ariko impamvu ndi hano kuba narabaye mu marene w'umwana umwana yabanye nanjye amumuriza urumva isubiyemo na kuko urumva hano yongiye muri ibyo bintu bituma mbabara kandi ufite ibintu byinshi byo gukora hano mu kandi ari abantu nabo nari imbere umugisha benshi nari ngiye kubera umugisha nibo basubiye inyuma baraguhinduka barakugambanira bumva ko ibyo nakoreye panda 25 ans n'ubuzima bwanjye nagwanye kubana banjye bambona ntora amashashi harababivuze abyo bashaka yes harababivuze harababivuze baravuga ngo bazandoga ngo ntora amashashi ariko uwabivuze kandi Imana yarabinyeretse ndyamye narinjiye mu ndoto 5h du matin ninjiye mu ndoto mbona nambaye ubusa nambaye ibiguni Mami ufite ubuhamya bukomeye kandi twifuza ko kwihumure aho twahumurijwe natwe twifuza guhumuriza abandi bantu ntabwo ndibuze kukurekura rero uduhaye igice ariko ejo cyangwa ejo bundi urakuri ndabikwemere kuko ifo ku buhamya bwanjye bwumvwa na benshi yes kandi ndabizi ko buzakomeza benshi surtout abapfakazi abarongo wari abajene abahuye n'ibigeragezo hagati abahuye n'abagome byose nahuye nabyo mu buzima Imana igumugisha harya abatazi uwo turi kuvugana hari abantu bakonyera ubwa mbere bakeneye kumenya ngo benshi banyita mama Sandra mama Sandra muri Canada bose n'abazungu bose ni Kigali benshi banyita mama Sandra n'ubundi kandi ibikorwa birakomeje kuko Imana irimo irasoringa tutajya muri byinshi bigatuma okay abantu benshi bakwiye gukiza gukira kandi Bura hari impamvu uduhaye ubuhamya yego ariko abantu bumvisha iki gice kizagira ikindi gikurikiraho vuba cyane tuzagaruka kwihumure TV ndabasezeranya ko mama Sandra afite ubuhamya bukomeye muzamubona kwihumure kubera ko izindi humure ryavuye kure nagomba guhura na mama Sandra abo ni muri Canada turasuhuje bari muri Amerika bari hano Kigali by'umwihariko kandi ni umumama Imana yagiriye neza arasa neza ndetse afite n'ibintu bizima aya ni amavuta ya Yesu Imana yamushizemo. Amavuta ya Yesu nta kindi tu. Wow. Imana iguhe umugisha. Hanyuma kandi abantu bazagukenera bazanyuriho kuko ninge wabasha kumubona. Nta kibazo. Imana iguhe umugisha tubanezerewe ku bwawe. Dushime n'abantu bose badukurikira ku Ihumure TV Imana ibahe umugisha kandi nizera ko biri amahire ariko ndumva ari vuba cyane. Konzi ko bizagira akamaro benshi ya
dusabira umugisha tugane ku musozo w'aka gace twari turimo kubuhamya. Turagushima data mwiza niwe washatse ku uyu munsi ubu munsi wawe kugira ngo dushobore guhura n'abavandimwe. Uri Imana igira neza kandi uri Imana y'amasezerano, Imana itibagirwa abayabo. Watugiriye neza nta munsi n'umwe tutazagushima. Waraturinze uduha ubuzima, uduha umunezero benshi batabishaka, ariko uremera tubaho. Kubw'ibyo rero ni amashimwe kuri jye, ku bavandimwe, ku nshuti, kuri bose. Data mwiza, ndagushimye ko nkihumeka, nkaba ntangiye umwaka wa 2024. Amen. Data mwiza, nishimwe kuri jye kuko ibyo nyuzemo mu myaka ishize ntabwo byari byoroshye, babyara nantwaye petete ndahantu mu cyobo naraboreyemo abana bataza hondi, ariko wagendanye nanjye unyereka umutima w'urukundo, unyereka impuhwe zawe, unyereka urukundo, wemera ko mva ahari hakomeye urongera ungeza ku bana banjye. Uyu munsi ndacyahumeka, ndavuga ngo izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Girira neza buri muntu wese twabanye, ahari bugende umuhezagire, ubane nawe, umurinde mu byo ari bugendemo byose. Mana ubahe ijuru, icyo cya mbere mbasabiye, kandi ubahe umutima w'urukundo hagati y'abagenzi babo. Ibyo byose tubigusabye kuko ari wowe ushobora byose, kandi ari uzi imitima ya bose. Ni wowe wenyine muhamya w'ibikoreka, ni wowe wenyine navuga ngo jije ukomeye kurenza abandi bose. Aba ari wowe wenyine ugendana natwe, kandi ugendane nabo, tukaba tubigusabye ku bw'Umwana wa Yesu Kristo. Amen. Amen.